Ndi kwirukanka nsanga abagakwiye kuba bamfasha mu kugira ngo nzamure impano yanjye. Nabageraho bati: "Se wakinye hehe?" Ariko se nigeze nkina hehe? Ninde wigezamo amahirwe nkongera amaguru nkayabangira ingata? Apo ngeze naho numva naniwe, ariko undi mutima ukambwira uti: "Nyamuneka wo kurambirwa." Hari abo njya numva bakunda gufasha abandi mu kuzamura impano zabo. Ntabwo uzi Irene Murindahabi, Sabe cyangwa Yago bazamuye benshi, kuki we batagufasha? Nkongera nkavuga nti: "Kangumye mpatane, uko bizagenda kose hari igihe impano yanjye izagaragara." Nitwa Kwizererize, nkunda gukina amakinamico, gukina filime, ariko mbura aho mbigaragariza. Ubufasha ni ntabwo. Uwagira ubwo bufasha yakamfashije. Ndabashimiye cyane. Ushaka kumfasha wampamagara kuri ino nimero: 0783061009, cyangwa 0722908167. Ndabashimiye.